ntabwo igikarabiro hamwe n'igishyigikizo cyacu ubwo kwari ukugira ngo abitagatifuze andi mavuta ayasinga ku mutwe ya Aroni amusingira kumutagatifuza Musa yinjiza hino bene Aroni abambika amakanzu abakenyeza imikandara maze abategesha n'ingofero z'abaherezabitambo nk'uko Uhoraho yari yabimutegetse iryo ni ijambo ry'Imana washoboraga kumurokora urupfu maze arumvirwa uko yagororokeye Imana nubwo yari mwana rwose ibyo yababaye byamwigishije kumvira maze ahamariye kuba intagereranywa abamwumvira bose abaviramo isoko y'ubucungurwe bw'iteka Imana yamugize umuherezabitambo mukuru wo mu cyiciro cya Melikisedeki iryo ni ijambo ry'Imana
Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Mbere y'umunsi mukuru wa Pasika, Yesu amenye ko igihe cye cyageze cyo kuva kuri isi ngo asange se. Uko yagakunze abe bari mu nsi abakunda byimazeyo, nuko nimugoroba igihe bafunguraga, Sekibi akaba yashyize mu mutima wa Yuda mwene Simoni Isikariyoti igitekerezo cyo kumugambanira. Yesu azirikanye ko se yamweguriye byose ko yaturutse ku Mana, kandi akaba ari yasanga niko guhaguruka ava ku meza yikura mu mwitero afata igitambaro aragikindikiza, nuko asuka amazi ku ibesani atangira koza ibirenge by'abigishwa be akajya abihanaguza igitambayo yarakindikije. Aza kugera imbere ya Simoni Petero, maze Petero aramubwira ati, nyagasani yaba ari wowe unyoza ibirenge. Yesu aramusubiza ati, ibyo nkora ubundi wabimenya, ariko uzabimenya hanyuma. Petero aramubwira ati, ntuzigera na rimwe unyoza ibirenge. Yesu aramusubiza ati, ndamutse ntakogeje ntuzagira umugabane hamwe nanjye. Petero aramusubiza ati, nyagasani noneho si ibirenge gusa, dore n'amaboko ndetse n'umutwe. Yesu aramusubiza ati, uwiyuhagiye nta kindi aba ashigaje kitari ukoga ibirenge, kuko aba yisukuye wese. Namwe murasukuye ariko si mwese. Yarazi neza uri bumugambanire, bituma avuga ati, mwese ntimusukuye. Amaze kuboza ibirenge no gusubiza mu mwitero we, asubira ku meza arababwira ati, aho mwumvise ibyo maze kubabwira, munyite umwigisha na nyagasani, niko ko muvuga neza kuko ndiwe. Ubwo rero mbogesha ibirenge kandi ndi nyagasani n'umwigisha, namwe murajye mwozanya ibirenge ubwanyu. N'urugero mbahaye kugira ngo uko nabagiriye abe ariko namwe mugirirana ubwanyu. Ndababwira ukuri koko, nta mugaragu usumba shebuja, kandi intumwa ntisumba uwayitumye. Ubwo mumenye ibyo muzahirwa nimubikurikiza. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Hagiye gukurikiraho umuhango twese dutegeranyije amatsiko n'ibyishimo byinshi. Ndabararikira guhuguka mwese, twerekeza isengesho ryacu ku Mana n'ukwemera gukomeye. Twifatanye n'ab'ijuru dusabire ibigiye kubera aha hantu. Umwepiskopi arerekeza ku nteko maze ayobora imihango y'itanga ry'ubusaserdoti mu nzego zabwo z'ubudiyakoni n'ubupadiri nk'uko biteganywa mu gitabo cy'amategeko ya Kiliziya. Tuributsa ko iyo mihango igizwe n'ibice bitatu bikuru. Habanza itorwa ry'abahabwa ubudiyakoni n'iry'uhabwa ubupadiri,
agataho isezerano ry'abatorewe ubudiyakoni n'iryo batorewe ubupadiri agaheruka itanga ry'ubudiyakoni n'ubupadiri nyirizina. Ku ikubitiro tugiye gukurikira umuhango w'itorwa, aha tuzirikane ko Imana ubwayo ari itora ikigomba uyishaka akiri mu nda ya nyina, mbese nka kumwe byagendekeye umuhanuzi Yeremiya. Ibyo birasanzwe, ariko nanone mu bihe byo hambere umwana Samweli wahoraga mu ngoro iyo atagira Heli umusaserdoti ntiyari kubasha gusubiza ati vuga nyagasani umugaragu wawe arumva. Kubera iyo mpamvu rero nibamara guhamagarwa mu mazina yabo n'umudiyakoni, umupadiri watumiwe na seminari nkuru ya Nyakibanda kubatangira ubuhamya arabasabira kumwepiskopi mu izina rya Kiliziya gutorerwa umwe ubupadiri abandi ubudiyakoni. Naramuka asubije neza ibyo abazwa n'umwepiskopi, umwepiskopi arabatorera umwe ubupadiri abandi babiri ubudiyakoni. Kuri buri torwa twese turasubiza tuti dushimiye Imana, dukome amashyi menshi. Ababyeyi bakore mu gahogo impundu za nage, ubwo ingoma ziraba zisuka. Mbere yuko ibyo byose biba, nimucyo bavandimwe twese n'umutima umwe twiyambaze ubuvunyi bwa Roho Mutagatifu mu ndirimbo Veni Creator Spiritus, tujye gutererwa n'umwepiskopi, hanyuma tuyikirize twese duhagaze. Veni Creator Spiritus, Veni
abateguriwe guhabwa ubudiakoni nibaze. Fratri Simoni Kaneza. Karame. Fratri Japheti Kwizera. Karame. Mubyeyi nyakubahwa kiziya ntagatifu umubyeyi wacu irasaba ko uha abavandimwe bacu umurimo w'ubudiyakoni. Uzi se ko babikwiye nkurikije umwanzuro w'ibyabajijwe imbaga y'abakristu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abashinzwe kubamenya ndahamya ko basanzwe babikwiye. Tuifashijwemo na Nyagasani Imana n'Umukiza wacu Yesu Kristo dutoreye aba bavandimwe bacu gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni. Uwateguriwe guhabwa ubupadiri naze. Diakoni Jire Cesare Niyonshuti. Karame. Nyakubahwa kiziya ntagatifu umubyeyi wacu irasaba ko uha uyu muvandimwe wacu umurimo w'ubupadiri. Uzi se ko abikwiye nkurikije umwanzuro w'ibyabajijwe imbaga y'abakristu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abari bashinzwe kumumenya ndahamya ko basanze abikwiye. Tubifashijwemo na Nyagasani Imana n'Umukiza wacu Yesu Kristo dutoreye uyu muvandimwe wacu gushyirwa mu rwego rw'abapadiri. Nyuma yo gutorwa umwepiskopi agiye kubaha inyigisho isobanura neza umurimo w'abadiyakoni n'uw'abapadiri. Iyo nyigisho barayitega amatwi n'umutima utuje kandi wiyoroheje. Abadiyakoni nk'urwego rwa mbere rw'ubusaseridoti bafite umurimo wo kwigisha no gusobanurira abakristu ijambo ry'Imana. Batanga isakramentu rya batisimu, bahagararira kiliziya mu masezerano y'abahana isakramentu ry'ugushyingirwa kandi bakanayobora imihango yo gushyingura Gikristu. Abapadiri mu rwego rwa kabiri rw'ubusaseridoti, umurimo wabo ni ugutagatifuza umuryango w'Imana igihe babuha amasakramentu, ni ukwigisha ijambo ry'Imana uko yatwihishuriye n'uko ishaka ko tubaho, hanyuma bakawuyobora bawukenura mu buryo butandukanye ku rugero rwa Kristu umushumba mwiza, umushumba mukuru, mbese nk'aho ubwe yakahibereye. Nibo barababwirwa ariko natwe biratureba, kuko ngo ubwo bazaba badushinzwe tuzamenye ibyo tubasaba kudufasha, uko tubibasaba n'uko babiduha, maze tubafashe kudufasha badutere iteka tuzatahe ryazo. Aba basore murora bagiye gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni no mu rw'abapadiri. Nimuzirikane rero neza intera bagiye gushyirwamo mu mirimo ya Kiliziya. Baregukira gukorera Kristu umwigisha, umusaseridoti n'umushumba utuma umubiri we ariwo Kiliziya
ugenda ukura ugasagamba maze ukaba koko umuryango mugari w'Imana kandi ugahinduka ingoro ya Roho Mutagatifu ku isi. Bagiye gusangizwa ubusaserdoti bw'abepiskopi bityo begurirwa Imana burundu kugira ngo bajye bamamaza ivanjiri mu bantu bose batagatifuze umuryango w'Imana bawubere abashumba badakeneka kandi bajye bahimbaza imihango yo gusenga Imana cyane cyane batura igitambo cya Nyagasani. Ibyo bazakora byose bagomba kubikora bisunze Imana ku buryo mwababonamo koko abigishwa ba Yesu Kristo we utarazanywe no kuragirwa no kugaragirwa ahubwo wazanywe no kuba umugaragu wa bose. Namwe rero bana banjye nkunda mwebwe mugiye gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni muragiye mwibuka urugero Nyagasani yabahaye kugira ngo uko yagenzaga namwe ariko muzajya mugenza. Kuba umudiyakoni bivuga kuba umugaragu wa Yesu Kristo kandi Yesu yifataga nk'umuhereza mu bigishwa be. Namwe rero muzajye mukorera abantu bose nk'abakorera Nyagasani ubwe mubigire mwishimye kandi mubitewe n'urukundo mukore icyo Imana ishaka mubishyizeho umutima. Ubwo kandi nta muntu washobora kuyoboka abatware babiri mujye mumenya ko ubwandavure ubwo ari bwo bwose kimwe n'ubugugu ntaho bitaniye no kuba umucakara w'ibigirwamana. Ubwo rero mugiye mu rwego rw'abadiyakoni ku bwenge bwanyu nta gahato mugomba kuba abagabo b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubwitonzi nka ba bandi nyine intumwa za Kristo zigeze gutorera umurimo wo kwita ku bakene. Umurimo wanyu muzawukora mwufatanyije n'amasezerano yo kutazashaka. Ayo masezerano ni ikimenyetso cy'urukundo rugomba kuranga uwitwa umushumba akaba n'isoko y'umurava kuri uwo murimo ndetse n'ishingiro ry'ububyeyi ndengakamere hano ku isi. Koko kandi nimugirira Nyagasani Yesu Kristo urukundo nyarwo ku mutima kandi mukabaho mugengwa n'ayo masezerano mu buyoboke buzira amakemwa muzaba mwegukiye Kristo ku buryo bushya kandi mudafite imiti mibiri bityo muzakorera Imana n'abantu nta kibaziga maze umurimo w'ubyeyi ndengakamere muzawurangize ku buryo bubabangukiye kurushaho. Murashinga ibirindiro mu kwemera abe ariko kubayobora muri byose mube abaziracyaha n'indakemwa imbere y'Imana n'abantu nk'uko bikwiye abambari ba Kristo n'abagabuzi b'amabanga y'Imana. Muramenye kandi ntihazagire ikibacisha ukubiri n'amizera akubiye mu ivanjiri mugomba gutega amatwi ari nako mukora umurimo wo kuyamamaza. Muzakomere ku iyobera ry'ukwemera murangwa n'umutimanama ukeye ijambo ry'Imana mwamamaza mu magambo muzajye murigaragariza no mu byo mukora bityo imbaga y'abakristu ihabwa ubuzima na Roho Mutagatifu izaba ituro ritagira inenge rinogeye Imana. Maze namwe nimuhinguka imbere ya Nyagasani ku munsi w'imperuka muzashobore kumwumva ababwira ati nuko nuko mugaragu mwiza kandi w'indahemuka ngwino wishimane na Shobuja. Nawe rero mwana wanjye nkunda wowe ugiye gushyirwa mu rwego rw'abapadiri uzajye witanga utiganda utunganye umurimo wo kwigisha uvuga rumwe na Kristo umwigisha mukuru. Ijambo ry'Imana wakira ryakiranye ibyishimo
urahagurukire kuzirikana amategeko ya Nyagasani, wemere ibyo usoma mu gitabo gitagatifu, ibyo wemera ubyigishe, n'ibyo wigisha wihatire kubikurikiza mu migenzereze yawe. Inyigisho rero kanze zirage zibera imbaga y'Imana ifunguro n'impumuro y'imibereho yawe igwe neza abayoboke ba Kristo. Bityo ijambo riguturutsemo n'urugero utanze ryubake ya ngoro ariyo Kiliziya y'Imana. Undi murimo kandi ushinzwe ni uwo gutagatifuza abandi muri Kristo. Koko rero umurimo wawe ni uwo gufasha abayoboke b'Imana kwitura igitambo cy'imitima yabo bacunga ku gitambo cya Kristo, ari nacyo nyine ibiganza byawe bizajya bitambira kuri altari ku buryo budasesa amaraso nk'ihimbaza ry'Ukaristiya ntagatifu. Urajye rero umenya icyo ukora mu mibereho yawe ukurikize ibyo ukorera mu mihango mitagatifu, maze ukwihimbaza urwibutso rw'urupfu n'izuka bya Nyagasani, aba ari nako yihatira guhashya muri wowe ingeso mbi zose no guhamya ibirindiro mu buzima bushya. Utumye kwagura umuryango w'Imana uwinjizamo abantu ku bwa Batisimu. Utumwe ukiza abantu ibyaha utanga isakaramentu rya penetensiya mu izina rya Kristo n'irya Kiliziya. Utumye gutabaza abarwaye amavuta matagatifu. Utumye guhimbaza n'indi mihango mitagatifu. Kandi uko amasaha y'umunsi agenda asimburana uzajya usohoza ku Mana isingizo hamwe n'amasengesho yo kwishimira cyangwa se yo kuyitakambira mu izina ry'umuryango wayo wose, ariko utibagiwe n'isi yose. Igihe rero uzaba ukora ibyo byose ujye wibuka ko watoranyijwe mu bantu kandi ugashyirirwaho gufasha abantu mu byerekeranye n'umubano wabo n'Imana. Uwo murimo wa Kristo umusaserdoti mukuru uzawurangize neza ukora n'ibyishimo bitageruka hamwe n'urukundo ruzira uburyarya udakurikiranye inyungu zawe bwite ahubwo ugamije iteka ingoma ya Yezu Kristo. Ikindi nagira ngo ndangirizeho mwana wanjye nkunda ni uko mu rugero rwawe utorewe kujya gukora umurimo wa Kristo ukawitaho rwose wunze ubumwe n'umwepiskopi kandi umwumvira. Urihatire kubumvira abayoboke b'Imana nk'umuryango umwe kugira ngo ubayobore ku Mana Data banyuze kuri Kristo kandi babifashijwemo na Roho Mutagatifu. Kubera iyo mpamvu urajya witegereza ubudahwema urugero rwa Kristo umushumba mwiza utarazanywe no kugaragirwa ahubwo wazanywe no kuba mugaragu wa bose gushakashaka no gukiza ibyari byarazimiye. Nyuma yo gutega amatwi inyigisho abahabwa ubudiyakoni bagiye ni ngombwa ko mubanza gutangariza imbere y'ikoraniro ry'abakristu imigambi mwifitemo ku byerekeye umurimo mugiye gushingwa. None rero murashaka kwegurirwa Imana mu budiyakoni mubikesha kuramburirwaho ibiganza byanjye maze mugahabwa Roho Mutagatifu kugira ngo muzajye mwitangira umurimo wa Kiliziya. Ndabishaka. Murashaka kuzajya mutunganya umurimo w'ubudiyakoni mugamije iteka gufasha abandi mu rwego rw'abasaserdoti kandi muharanira icyateza imbere imbaga y'abakristu mukabigirana urukundo rudatana no kwiyoroshya. Ndabishaka. Murashaka gukomera ku iyobera ry'ukwemera murangwa n'umutimanama ukeye nk'uko Pawulo intumwa abivuga kandi mugashishikarira kwamamaza uko kwemera mu mvugo no mu ngiro kandi ku buryo buhuje n'ivanjiri kimwe n'uruhererekane rwa Kiliziya. Ndabishaka. Mwebwe abiyemeje kutazashaka kugira ngo rero ibyo bibe ikimenyetso cy'uko umutima wanyu wegukiye rwose Kristo Nyagasani, murashaka gukomeza umugambi udahwema kugeza igihe muzapfira kubera ingoma y'ijuru ngo mubereho gusa gukorera Imana n'abantu. Ndabishaka. Kugira ngo mugaragarize
imbere ya nyagasani na kiliziya ye ko mubyemeye mubikwiye ku mutima ngaho ni mutera intambwe mujya mbere. Murashaka kwikomeza mu mutima wo gusenga by'akarusho mu buryo bukwiranye n'inzira mwahisemo gukurikira mukazahora muharanira kunguka umutima akaba ari nawo ubatera kurangiza nta buhemu imihango y'amasengesho aherekeza umunsi mukurikije uburyo bwanyu bwo kubaho kandi mushyize hamwe na Kiliziya muryango w'Imana ari nayo musabira ndetse musabira n'isi yose. Ndabishaka. Murashaka ko imibereho yanyu yagenda irushaho kwishushanya n'iya Kristo ubwo mugiye nyine kuzajya mufata mu biganza byanyu umubiri we n'amaraso ye kuri alitari. Ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Gusezeranye kuzanyubaha no kuzanyumvira ye n'abazansimbura bose. Ndabisezeranye. Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izanawukomeze kugeza ku ndunduro. Nyuma y'amasezerano y'abatorekwa abadiyakoni tugiye gukurikirana amasezerano y'uwatorewe ubupadiri. Amasezerano ye akubiye mu migambi agiye kudutangariza igihe arabasubiza ibibazo abazwa n'umwepiskopi agira ati ndabishaka. Arasezerana amahame y'ukwemera gatolika. Ndabishaka. Urashaka kuzajya uhimbaza imihango mitagatifu ikomoka kuri Kristo ubigiranye ubusabanira Imana n'ubudahemuka kugira ngo usingize Imana kandi utagatifuze imbaga y'abakristo ukurikije uruhererekane rwa Kiliziya cyane cyane uturi igitambo cy'Ukaristiya kandi utange isakramentu ya penitensiya. Ndabishaka. Urashaka kuzajya ufatanya natwe abepiskopi gutakambira Imana usabira imbabazi imbaga y'abakristo ushinzwe bityo ugahora ushishikariye itegeko ryo gusenga ubudahwema. Ndabishaka. Urashaka kugenda urushaho kunga ubumwe na Kristo we musaserdoti mukuru witanze ubwe mu kigo cyacu ngo abe igitambo kitagira inenge gituwe Imana Data bityo nawe ubwawe ukiyegurira Imana hamwe nawe kugira ngo ufatanye nawe gukiza abantu. Ndabishaka kandi Imana izagufashamo. Usezeranye kuzanyubaha no kuzanyumvira ye n'abazansimbura bose. Ndabisezeranye. Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izanawukomeze kugeza ku ndunduro. Oh,
Giribambe mazizi norezawe uzihu mugisha. Giribambe mazizi norezawe uzihu mugisha kandi uzitagatifuze. Giribambe mazizi norezawe uzihu mugisha uzitagatifuze kandi uzegukane burundu. Yesu mwana w'Imana nzima Kristo twumve. Kristo wumva amasengesho yacu. Nyuma yo kwiyambaza abatagatifu hakurikiyeho itangwa ry'ubudiyakoni. Abahabwa ubudiyakoni baregera umwepiskopi bapfukame imbere ye. Ishora byose wowe rugaba utanga ikitwa ingabire cyose ugashyira buri muntu mu mwanya umukwiye ukanamugenera umurimo azakora wuvugurura byose ukabigira bishya utagize icyo uhindukaho na busa. Nuko ukamenya guteganya byose kuva kera na kare ukagenera buri kintu umwanya ugikwiye kuko kiriziya yawe ari nayo muriri wawe igirwa n'abantu banyuranye kubera ingabire z'ijuru ziteye kwinshi udatuza kuyigwizamo. Ariko nubwo abayigize banyuranye bwose ntibibabuza kuba magirirane igahora n'ubumwe butangaje kubwa Roho Mutagatifu buri wese agaharanira icyagirira ubusa akamaro bityo ukayiha kubyiruka neza no kugenda yaguka kugihinduka ingoro ngari uganjemo. Niko kugena uburyo buzatuma imirimo mitagatifu ikorwa udahwema ushyiraho abanyabutumwa bagagemye bagabye n'inzego eshatu zuzuzanya ngo babereho kugukorera iteka. Mbese nk'uko na kera na kare mu ntangiriro wari waritoreye Nerezi
ngo bajye bakora imirimo yerekeranye n'ingoro yawe ntagatifu. Nibwo rero mu ntangiriro ya Kiliziya yawe intumwa z'umwana wawe zimurikiwe na Roho Mutagatifu zatoranyije abagabo barindwi bazwiho kuba inyangamugayo ngo bazibere abafasha mu mirimo ya buri munsi maze zibone uko zirushaho kwibanda ku byo gusenga no kwamamaza ivanjiri. Abo bantu bamaze gutorwa zibavugira amasengesho kandi zibamburira ibiganza ngo zibashinge umurimo w'ubugabuzi. Turagusaba tukwinginga Nyagasani ugire ubwuzu wite kuri aba bayoboke bawe tugeneye twiyoroheje umurimo w'ubudiyakoni kuri alitari yawe ntagatifu. Turakwinginga Nyagasani ngo ubohereze Roho Mutagatifu abatere imbaraga bagire za ngabire ndwi z'ubuntu bwawe kugira ngo bazashobore gutunganya nta buhemu umurimo bashinzwe. Imigenzo myiza yose ishingiye ku ivanjiri irabakoraniremo bagira urukundo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategeka na none bwa Roho Mutagatifu ukwiriye bihora isimbura n'iteka. Abadiyakoni bashya bagiye guhaguruka bambikwe imyambaro mishya ijyanye n'umurimo wabo bityo ubabonye wese ajya amenya ubwo bubatse. Iyo myambaro ni indangabubasha y'abasaserdoti.
kuvuga ndani imbere Yesu magranuza azaifa ari kuri protocole hano kuri ya umugabo Teogene na Teogene akira ivanjiri ya Kristo ari nayo ubereye intumwa kuva ubungubu ujye umenya ko ibyo usoma ugomba kubyemera ibyo wemera ukajya ubyigisha ibyo wigisha ukajya ubikurikiza akira ivanjiri ya Kristo ari nayo ubereye intumwa kuva ubungubu ujye umenya ko ibyo usoma ugomba kubyemera ibyo wemera ukajya ubyigisha ibyo wigisha ukajya ubikurikiza nyuma y'itanga ry'ubudiyakoni akurikiyeho itanga ry'ubupadiri Umwepiskopi aramuramburiraho ibiganza nyuma ye abapadiri turi hano natwe tumuramburiraho ibiganza noneho umwepiskopi amubugireho isengesho ry'iyeguriramana ryabugenewe ibyo nibirangira uwari diakoni Jules César Niyonshuti arababaye padiri Jules César Niyonshuti icyo gihe abandi mwese muraba mutuje mumusengera mumusabira mu mitima yanyu Twese hamwe turaba dusabira padiri mushya ngo Imana imusenderezemo ingabire za Roho Mutagatifu zose azakenera mu murimo w'ubupadiri. Thank you.
hafi nyagasani nawe nyirutagatifu mani ishobora byose ugahora bw'iteka uwo uha umuntu wese agaciro ukabana ruga utanga ingabire zose wowe ibintu byose bigesha kuba amabamba y'uwa Kristu mwana wawe ukoresheje ububasha bwa Roho Mutagatifu maze ukabagabamo inzego zinyuranye namere n'isezerano rya kera ibirimo washyizeho ukoresheje imihango mitagatifu iyo yagenuraga ibizaba nyuma yakomeje icyo kurya mbere ntiyigeza gushinga Musa na Aroni umurimo wo kuyobora umuryango wawe wose no kutagatifuza unabatoranyiriza abandi bantu babungirije mu rwego no mu cyubahiro kugira ngo babere abafasha bashyize hamwe nabo muri uwo murimo nuko igihe abayisraheli babaga mu butayu usakaza umwuka wa Musa mu mitima y'abagabo 70 bazwiho ubwitonzi nawe abagira abafasha be yitabaza buri gihe bicyarushaho kuyobora neza imbaga yawe byongeye kandi we na Aroni wabasakaje n'ingabire nyinshi zisesekaye ku zo wari warahaye Yesu babyara kugira ngo mu rwego rwo guturira mu ngoro y'ibitambo byarisha amarenga y'ibyiza bihebuje bizaza nyuma haboneke abantu bahagije gukora uwo murimo udahwema bakurikije itegeko ryerekeye abahereza gitambo ibiherero bagennye bimaze gushyika dawe nyir'ubutagatifu nibwo wohereje ku isi umwana wawe Yesu Kristu aza intumwa yawe nkuru n'umusaseredoti w'ikirenga shingiro ry'ukwemera kwacu ubwe yakwituyeho igitambo kitagira inenge kubasha bwa Roho Mutagatifu kandi n'umwaze amariye kuzitagatifu za by'ukuri aziha kugira uruhare ku butumwa bwe nuko uzibonera n'abasangirangendo bazifasha kugira ngo umurimo wawe gukiza bene muntu wamamazwe kandi wubahirizwe ku isi yose nubungu rero nyagasani turagusaba tukwinginga ngugoboke intege nke zacu maze ku buntu bwawe utugwirize bene abo bafasha dukeneye mu gukora uwo murimo wa gisaseredoti ukomoka ku ntumwa turakwinginga dawe ushobora byose nguhe uyu mugaragu wawe ingabire yo kujya mu rwego rw'abapadiri
ongera usendereze mu mutima we roho umuha ubutungane yakire umurimo w'ubusaserdoti ubwo mu rwego rwa kabiri utangwa nawe nyagasani kandi mu mibereho ye yose azabe koko urugero rw'imigenzereze ziramakemwa nabe umufasha udahinyuka w'urwego rw'abepiskopi kugira ngo amagambo akubiye mu ivanjiri ashobore kwera imbuto mu mitima y'abantu biturutse ku nyigisho ze no ku buntu bwa Roho Mutagatifu kandi amenyekane hose kugeza ku mpera z'isi nawe hamwe natwe umugabuzi udahemuka w'amabanga yawe kugira ngo umuryango wawe uhore wivugurura kubw'abatisimu abantu bakesha kuvuka bwa kabiri utungwe n'ukaristiya ifunguro riturutse kuri aritari yawe kandi abanyabyaha babona uko bigorahinduka umuryango wawe umwe rukumbi ugenewe kuba ingoma yawe byimazeyo kandi bidasubirwaho kubwa Yesu Kristu nyine umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Padiri mushya agiye kwambikwa imyambaro mishya ijyanye n'imirimo y'abapadiri nyuma yo kwambikwa imyambaro yabugenewe arasigwa amavuta matagatifu ya Krisima mu biganza Padiri Sezari ni umwami ayo mavuta agenurwa ku buryo bw'incamarenga naye yandi umuhanuzi Samweli yasize umwami Dawudi maze umwuka w'Uhoraho ukamwuzura kuvubwo Thank you.
Mwami wacu Yesu Kristo we Imana Data yasize amavuta y'ubutore abigirishije Roho Mutagatifu akamuha ububasha nagukomeze kugira ngo uzajye utagatifuza imbaga y'abakristo kandi ubashe gutura Imana igitambo kinogeye. Akira ituro ry'imbaga ntagatifu rigenewe gusohozwa ku Mana ujye umenye icyo ukora ukurikize icyo ubwirwa n'imihango mitagatifu yimbaza maze imibereho yawe uyihuze ibanga ry'umusaraba wa Nyagasani. Imihango y'itangwa ry'ubudiyakone n'ubupadiri iragana ku musozo. Umwepiskopi agiye kwegera abadiyakoni bashya na padiri mushya bahoberane bifurizanya amahoro abishimire kandi abakire mu rugaga rw'abasaseridoti ba diyosezi yaragijwe. Uwo muhoberano mutagatifu urakomereza ku basaseridoti bose bari hano, ku babyeyi b'abadiyakoni bashya na padiri mushya, bamwe mu biyeguriye Imana no mu bayobozi baje kwifatanya natwe muri ibi birori. Y'amahoro turayahorane nawe. Thank you.
koko rero utagatifu nyagasani kandi kiremwa cyose wahanze kigusingiriza ukuri kuko ubeshaho byose ukabitagatifuza ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu no ku bubasha bwa Roho Mutagatifu kandi ntuhweme kwikoranyiriza umuryango kugira ngo ujye gutura igitambo kitagira inenge guhera mu burasirazuba kugera mu burengero bwaryo. Niyo mpamvu duteranye imbere yawe twifatanyije na Kiliziya yose kuri uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru kugira ngo duhimbaze wa munsi muhire Kristo yazutse akava mu bapfuye maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe. None rero Nyagasani Imana ishobora byose turagutakambira tumwisunze. Aya maturo twazanye ngo akwegurirwe ugire ubwuzu yatagatifurishe roho wawe kugira ngo ahindukire umubiri n'amaraso by'umwana wawe n'umwami wacu Yesu Kristo ari nawe wadutegetse kujya dukora iyi mihango mitagatifu. Ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo yafashe umugati agushimira awuvugiraho amagambo y'umugisha arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Kuyigenza barangije kurya afata inkongoro agushimira yivugiraho amagambo y'umugisha nuko yereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze munyweho mwese ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora bihugurutso rwanjye. Kuzo tugushimiye tugutungiye inama nzima kandi turakwinginze ukurikirika kwa Kiliziya yawe maze ibibonemo cya gitambo washatse kugiturirwa kukunezereza nuko ridehemburwa n'umubiri n'amaraso by'umwana wawe bikadusenderezamo roho we mutagatifu uduhe kuba umubiri umwe n'umutima umwe muri Kristo. Ubwe naduhindure mu ituro rikunogera iteka maze tuzashobore guhabwa umurage hamwe n'intore zawe na mbere hamwe na Bikira Mariya umuzehe mwiza w'Imana intumwa zawe ntagatifu n'abagufuriye wagororeye ikuzo na Bikira Mariya mwami Kasuma twizera muri za paruwasi yacu n'abandi batagatifu bose bakubakirwaho baratwizigiye gufashwa nabo.
turakwinginze nyagasani iki gitambo twaturiye kukwitwaraho ikironyere cyose amahoro n'umukiro kiriza yawe kiri mu rugendo hano ku isi ugire ibambe uyikomeze mu kwemera no mu rukundo hamwe n'umugaragu wawe papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Edouard Sinayobye bikikije urugaga rwose rw'abepiskopi n'abatoreye umurimo wa Leta bose n'imbaga yabo yigaruriye bose Nyagasani turakwinginze wibuke abayoboke bawe wishakiye gushyira mu rwego rw'ubudiyakoni n'urw'ubupadiri gira impuhwe ubakomeze n'ingabire zawe kugira ngo umurimo mutagatifu washinze bazabashe kuwurangiza babifashijwemo n'imbaraga zawe gira impuhwe ku masengesho y'umuryango washatse gucengera kandi abanyibambe abantu bawe bose batatanye imbabazi bahurize mu bumwe abavandimwe bacu bapfuye kimwe n'abandi bose bavuye mu bugingo bakunyuze ugira impuhwe bakiri mu ngoma yawe aho twizeye kuzatura tugaserereza ibyo ryaba hamwe nabo iteka ryose ku bwa Yesu Kristo umwami wacu ari na wenyine isi igihe kibiza byose uruyigabira Tegereje amizero mahi nukuz
kuza kumukiza wacu Yesu Kristo.
intama w'Imana dore Kristo ukiza ibyaha by'abantu. Thank you.
nawe nyirubutagatifu batagatifu se by'ukuri nk'uko wantumye ku isi nanjye niko mbatumye ku isi uri nyagasani y'ubuzima dusare nyagasani imana yacu abayoboke bawe maze guhembuza ukarisitiya ntagatifu bahe guhora indahemuka ku murimo wo kwamamaza inkuru nziza gutanga amasakramentu no gutabara imbabare n'abakene icyo baguhesha ikuzo kandi bafashe abakwemera kugera ku mukiro w'iteka kubwa Kristu mwami wacu ubwo butumwa wahawe uzabusoza utiganda ubikore mu bwiyoroshye kandi wumvira abayobozi ba kiliziya umusaseredoti siwe wihitiramo aho agomba kuba n'icyo agomba gukora Yesu Kristo wagutoye niwe uzagutuma aho agukeneye uzahora umusubiza uti ndi hano nyagasani tuma aho ushaka nzagutumikira akira ibyangombwa biguhesha uburenganzira bwo gukora imirimo ya gisaseredoti muri Kiliziya Gatolika aho uzajya hose ku isi uburenganzira bwo gutanga imbabazi z'Imana mu isakramentu rya penitensiya umurimo mukuru w'ubusaseredoti ni uwo kunga abantu n'Imana no kubunga ubwabo mu isakramentu rya penitensiya Yezu yaragize ati ndababwira ukuri ibyo muzaba mwaboshye munsi bizabohwa no mu ijuru ibaruwa niga uburenganzira bwo kumva ibyaha no guha busorosiyo abaje bakugana mu ntebe ya penitensiya uzahore wishimiye gutanga ibyo sakramentu abagushaka bakubone wakire neza kandi utega amatwi abaje bakugana bose ngo bakize ibyaha mu izina rya Yesu Kristo
kuko izindi gahunda zigiye guhita zikurikiraho.